iduhumuriza mu makuba yose kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yose. Ni uko narisomye rikanyubaka asanga twese bimaze kumpumuriza, mbona yuko twese turi abana b'Imana, nishyiramo ko nta mututsi nta muhutu. Kubera ko abasirikare baraje bo ku ngoma ya Habyarimana bafata papa baramubaza ati abandi barire, papa arababwira ati nta busizi umusore muri hano, ati n'utwana duto. Bafata musaza wanjye rero yari umwe uri mu rugo kuko ndi yabaga i Kigali, baramukubita mama bigezeho biramurenga, buriya ababyeyi b'abagore bagira impuhwe, biramurenga atari ko mwinjira umwana yagize iki, ati tuva imbere. Papa araceceka, yari yitondaga cyane, yari umubyeyi mwiza, mujya mumwumva yitwaga Karimijabo Michel, ntari bityo nubwo yapfuye Imana izamwibuka kuri gushira. Mama akomeza kwiruka arataka ati muramwishe, umwana ntiyahaguruka, nawe bazanye nk'umuntu hano bakamukubita yahindutse itaka nta kintu yakoze, bakamukubita ku buryo bamukoreshaga amashanya ntazi. Ubwo nibwo habaye hari kuwa gatandatu, haza umugabo yitwa Gatera, n'ubu ariko yararokotse, aravuga ati Michel waretse tugahunga ko byakaze, ati ko bamubyeyi bose mwakundanaga abandi bose, ati bakubise abandi bari gukubita imisumari mu mutwe, waretse tugahunga. Papa ati umwana wanjye yabyimbye cyane ntiyakwihaguruka, ndahunga se ndajyayo, ntaho nahunga njya, n'ubundi byarangiye, wowe nimba ufite urugendo wakomeza. Haza umugabo rero yitwaga Ntoni, ari we se wa Ndayisenga, nawe twari duturanye, nawe aramubwira ati waje tukagenda uko byakomeye, undi ati reba umwana wanjye ukuntu yabaye, ndamusiga senge hehe. Ubwo we yaravuze ati urabeho njye ndagiye, undi ati genda amahoro nta kundi. Ubwo uwo musaza yaragiye, ariko nawe ntiyagize amahirwe yo kubaho, bamwiciye mu kagari ka Muruho. Ubwo rero ku cyumweru nibwo igitero cyaje, haza umuntu umwe twari duturanye, areba ko twese turiyo, atubonye aravuga ati bose bariyo, baraza. Igitero cya mbere gifata papa, baramukubita umuhoro wo mu gahanga, amata ibiti nabyihanganira, nawe atyaza umuhoro, wenda nanjye ndicamo umwe, papa aragenda arawufata arawicarira, arababwira ati rero mwa bagabo twarasangiye kandi twaranywanye, ibyo mwatekereje ntawabibakuramo, murakora icyabazanye. Papa rero baramwishe, undi mwaravuga ati ariko uno musaza wanjye mumureke. Baragenda bageze hariya hirya, undi arababwira ati oya nta kintu twaba dukoze, musubireyo. Aragaruka baramwica. Nari mfite mukuru wanjye umwe abavuyemo ariruka, n'undi aramukurikira, hasigara njyewe n'undi mwana, n'uwo musaza wanjye bakubise we ntiyihagurutsaga. Uwo mwana rero ndamuterura twihisha munsi y'urutara, kera twaryamaga mu rutara murabizi, ababyeyi murabizi ba kera, twari dufite inzu y'amategura. Ubwo ngubwo nkagenda ndagaterura, kari gafite imyaka 4, maze kugaterura nuko nkicarika ku bibero, twicara munsi y'urutara twiyorosa icyenda. Ubwo bica papa, barangije bajya kuri musaza wanjye agahungira mu byumba, babanza gusenya inzu, bayigusenyeraho yose irarangara hirya no hino, bakajya bafata amabuye bagakubita musaza wanjye, ageze arananirwa aragwa, nawe baramwica. Uwo hasigaye njyewe rero niwo nari nteruye. Umuntu umwe yafashe igiti kinini acokora munsi y'intuze ya rwa rutara, noneho tuvayo turisunika tuza ahagaragara.
noneho ako kana nari nteruye kari gato karababwira ati mwanyijyaniye, uwo yari abwiye ahita amukubita inkoni yo mu mutwe ahita apfa. Hasigaye njye barankubita cyane, mva amaraso mu kanwa mu mazuru, bagezeho baragenda. Ubu ndi ikimuga, mbana n'ubumuga, ariko twariyubatse. Namaze kumenya ko Satani amaze kugera ku isi ari we yabiteye. Abantu bashowe mu byaha, bamwe babifitemo inyungu, ariko abandi babigwamo batabizi. Hari abari bazi umugambi wabyo nuko byatangiye. Ubwo rero hagize nk'igihe cya nimugoroba, ngewe bagenda bazi ko napfuye narangije, ariko batararangiza kunyica haje umuntu w'umugabo, baramubaza tuvuye, undi arababwira ati nanjye ndi kugenda nk'uku kose. Bafata umugabo umwe basenya wese iwacu, baramubwira yinjiramo. Ubwo ngewe bari batararangiza kunyica, babaye banyihoreye, yinjiramo, bahita bamukubita ku ijosi, bahita bamusenyuriraho yawe si yose. Haje undi rero nawe ari guhunga nk'uko kose, baramubwira ati wowe uricukurira. Hari kwa musaza wanjye, bacukura imva, baramubwira ati jyamo. Baragarutse rero baje kunyica, umwe aravuga ati n'ubundi kariya ntabwo kakira, byararangiye. Baradufata, bafata umurambo wa papa, bafata wa musaza wanjye, nanjye baramfata na wa wundi, badutondeka ahantu hamwe. Ubwo rero kubera narahumekaga ariko ntibigaragare ko ndi guhumeka, najya kubura amaso abantu baje, umwe ati kariya akana karacyahumeka, undi ati gakubita ibuye karangize, undi se kariya kazima rero, undi ati kareka sha kwihorere n'ubundi wikunyica byararangiye. Undi aramubwira ati rero tugiye gusahura ariko ndatwara ibi. Bagashwanira bya bindi, umwe agatora ibi, undi ati ibi, umwe ati ibi ni ibyanjye, n'undi ati ibi ni ibyanjye. Haza umubyeyi umwe yitwaga Garasiya. Buriya rero abadamu batanga amakuru, niyo mpamvu Imana nayo ahari yatumye amakuru abaho. Haje umukecuru ari we nyina wa Sezibera, ariko yitabye Imana ejo bundi. Araza abona ndacyahumeka, arasakuza, aragenda abwira umukazana we yitwaga Garasiya Ndizana, nawe yitabye Imana, ntaramushimira, ariko ndacyamwibuka ko yamfashije. Araza aramubwira ati kakana mbonye kagihumeka. Garasiya araza aranterura, nkura muri ya mirambo, aranyikorera, ndamunanira kubera amaboko yari amaze kuremera, umutwe amaraso ari kuva mu matwi, mu kanwa, ahantu hose ari umwenge. Numva mbwiye amagambo ariko ntumvaga, ambwira ko umugabo we hari undi yajyanye, ariko ntabwo numvaga, nyine nko kubwira igiti. Aragenda nteruka ahantu h'agasozi ampishamo, ariko kubera yuko ntari bubashe, nticaraga, naricaye, ndahenuka, hari agasozi, ndatembagara, ngwa mu mukoki muremure. Imvura iranyagira, isazi zirapfuma, ntabwo nari bwikuremo, ibikara bikaza bikirigatira amaraso ntibindyeho. Nta gikomere mfite cy'umuhoro keretse impiri zonyine. Ubwo ngubwo rero nibwo yaje kundeba. Ubwo nimba yaraje kundeba simbizi, nahise ntembagara ngwa mw'uwo mukoki. Maze kugwamo haza undi mubyeyi witwa Mukadusabe, n'ubu ariho, ari na hano ari no kubyumva nawe. Abona isazi ziradumye, yaraje kwihisha, abonye zidumye aza ahengereza, abona ninjye, numva arivugishije, arampeka, bibanza kwanga, numva agiye mu bintu byo gusenga, arongera arampeka, ageze akajya agenda kurura, aranjyana ageza ahantu ku mubyeyi mukuru wanjye yari yarashatse. Agezeho mukuru wanjye barambwira ati baracyariho, twamuguze amafaranga. Ageza ku musaza witwaga Gahanga Amazi Tarisisi,
ariko yasize umubyeyi. Baratangira barankanda, ahamagara umubyeyi witwaga Didasi, nanamutumiyeho barambwira ngo bagendera mu nkoni, aransandaga umubiri wose, ubu ndi indasago, aransandaga akanshyiramo umuti. Umukecuru agahamba amazi, agashyushya amazi, akankanda, nkaruka amaraso menshi yabaye umukara, bakabaga inkoko bagateka amazi, bagafata ikiyiko bakajya banyasamura bagashyira mu kanwa. Nuko hashize iminsi nk'itatu, ati n'ubundi igituma utaza ku irondo twamenye ko hari akana kazutse tuzagiza kukica. Baragaruka baje abaha amafaranga, baragaruka baje ubwa kabiri. Nuko hari ikibindi kinini, ndavuga ntabwo ubundi wahungiramo bakampfundikiriramo. Ndakururuka kubera banaryamaga hasi basanga ninjijemo umutwe, ati ntawe uzakwica tukiriho, humura guma were kujya muri iki kibindi ntiwanakwirwamo. Umukecuru ankuramo anyicarikaho. Ubwo nibwo nyine bavuze ngo intambara yateye y'amasasu. Uwo mukecuru nibwo yavuze ati n'uwo musaza ati uno mwana ntakunda, abandi ati nubwo intambara iteye ariko ntabwo tuzamugasigira. Nari maze kumenya ko ari mukuru wanjye wari yagiye yirutse. Twari abana twebwe 8 n'ababyeyi 2, ubwo twari 10. Babashije gupfa abana bo tuvukana 4 na papa wa 5. Haruka abandi 5, mama nanjye n'abandi 4 tuvukana. Ubwo rero nibwo intambara yabaye y'amasasu. Babwira wa muzehe ati ni wa mwana turagenda twamwishe nubwo natwe duhunze. Nawe rero yari yifitiye kera, hari abantu babaga bituriye mu nzu z'ibyatsi ariko bibitseho utuntu tw'ubwenge. Yari yifitiye ka grenade agakura ati nimba muri abagabo rero hano ngaha muhagere. Bose amasasu yaravuze ahubwo bahungira kubi. Aravuga turi ubwo afite grenade nta kikidukoze. Nuko nibwo bandetse bibaye aho ngaho rero, abandi barahunga. Natwe tugeze aravuga ati rero mukuru wanjye yari yaje aza baramutemye ibi, yanywaga amazi akanyura hano. Muramuzi kuko tuvuka muri umurenge kandi byabereye hano kandi ni mwaka kazari. Haza umugabo Imana irareba, nawe yabaye intwari, yarakoze akajya amushyiramo imiti. Yamenagamo pene 20, igisebe kikazibuka kikabiruka kikahita kibiterera nk'hariya kubera cyari kinini. We bamukoreye ibintu bya mfurambi. Njye nagiriwe amahirwe ntibankozaho umuhoro, ariko we baramutemye cyane bishoboka, muramuzi. Yabashije we kutagirirwa amahirwe yo kuguma inaha muri Gahara, ajya mu karere ka Ngoma atuye Mutenderi. Mu minsi yashize nibwo bamubaze ku itako, bafata inyama batera hano, agira inkovu iringaniye ntoya muri make nini ku buryo hatasibangana, ariko uko biri amazi ntabwo akiyanywa ngo ace muno atonyange. Ahanyuraga amazi barahafunze. Ubwo rero byabayeho turahunga, duhungana n'abandi bagiye. Umusaza aduha abantu ati ngo nimubajyane mubambutse. Tugeze ku Kagera, umuntu umwe aravuga ngo tujyanye, ati rero bariya ni Abatutsi nubwo mubabona mutubabarire mubadukura inyuma mubarohe twe dukomeze. Umwe wa musaza kuko bari bakundanye n'uwo muzehe kandi bari inshuti, aravuga ati ntabwo nabaroha ahubwo reka nigire inama mbasubize inyuma. Adusubiza inyuma aratubwira ati rero nimube mugiye musubire aho muvuye, tuzababwira umunsi wo kubambura. Twasubiye inyuma turagenda n'ubundi turicara. Abantu bakomeza guhunga ari benshi. Kuri finali natwe wa musaza aratujyana tugeza ku Kagera, siga twambutse tugera ku Kagera. Batwambukije ubwo mamaye nawe twari twabonanye, ariko hagati mamaye yari yagiye ati rero n'ubundi ni mu nyice nanjye nabuze urupfu,
baramubwira ati inyama twagusigiye wa mubyeyi niwazirya ukazimara tuzakwicira igihe tukuboneye. Mama yarasara araza asanga aho ngaho k'uwo musaza, aravuga ati rero aba bana amuha indangamuntu, amuha ibyangombwa byose byo twaraguriyeho ubutaka, ati nibarokoka ukabona babaye ibintu byose uzabyijyanira. Umusaza arabibika aranabitora. Nibwo hashize igihe turahunga duhungutse. Mama aravuga ati njyewe sinkomeje kuba hano i Burundi, n'ubundi narapfuye ndatashye, nitwe ba mbere twahungutse. Ngenda ndikurira kuko n'ubundi sinabashaga kugenda neza, kuno kuboko bari baragufashe bashyiraho 9 baguhambirira mu ijosi. Nagenda nkagwa, nagenda nkaba ndarushye, noneho ndicara hano ntabwo ndi buhave ndarira. Abasirikare b'u Rwanda batabaye banyakugira Imana bagaheka, nibwo bavuze ati babaza mu mara turi mwana yitwa nde, baramubwira ati yitwa Mahoro Natali. Umwe arampamagara ati ngwino yizire nta turi bube. Abasirikare icyo gihe nibo bambutsaga abantu bahunguka, badushyira mu bwato turaza. Ngeze ruguru barambwira ati shani wowe wariraga ngo ntabwo uri butahe, ati tugiye kukuruha mwaka Akagera n'ubundi dore n'abandi barakwanze. Mama ati ni mu mababarira ariko barankinishaga. Ati interahamwe nizo zakugeza gutya? Yes, navugaga muri make. Ntaravuga ati nuko byagiye. Bakoze igikorwa bafata bande barampambira umubiri wose, tugeze hejuru y'Akagera niho bari bafite inzu babamo, nduka amaraso yose yewe arimo n'inyo yose. Mama yararira ndasamba. Mama ati mwambabariye n'ubundi ko apfuye nawe, ati tuve imbere mutera n'ubundi yarapfuye, genda wicare hari utuze, ntiyazarokoka ni Imana izabibikoze kandi natarokoka nuko atariko reka tugerageze amahirwe ya nyuma kuri uyu mwana. Imana rero iba ifite umugambi ku muntu, yari izi yuko nanjye nzarokoka tukongera tukavugana. Ubwo ngubwo abasirikare bakomeje kunyitaho, bampa imiti ishoboka, ngeze aho ndoroherwa, n'ubu ndacyariho, ndacyashima Imana. Ndashimira rero ingabo z'igihugu dufite ubu atari iza kera, za kera zo zarakoze, ariko nshimiye ingabo z'igihugu, nshimiye Repubulika y'u Rwanda yabashe kutwitaho tukaba tugihumeka. Umutekano n'amahoro dufite ndetse n'ubumwe dufite no kubera ubuyobozi bwiza. Twariyubatse rero tumaze imyaka 29 twibuka, inshuro ni nyinshi, twarakomeye, twashize amanga, kandi tuzi yuko turi abanyarwanda nk'abandi. Jewe naricaye maze kumenya ubwenge ndabaza nkuko koko buriya Abatutsi babaho n'Abahutu bakabaho? Barambwira ngo ni abantu bakoze amarangamutima, twese turi bamwe. Nakoze rero muri make njyewe nzi ko maze kumenya ubwenge ko turi bamwe, ntabwo nzi Umututsi, ntabwo nzi Umuhutu, abo duturanye barabizi tugirana ubusabane. N'ubu kubera mperuka gutanga ubuhamya bwinshi, hari abo bitunguye kuko ntakunda kujya nivanga mu bintu byose. Nzi ko ndi umunyarwanda, nzi ko nzapfa igihe nicyagera, ariko nzi ko ari Imana yampagurukije kugira ngo ndi hano. Muri make rero ndashimira abantu babashije kumfasha muri ubwo buryo bwo kundokora, bagatanga imitungo yabo, bagatanga ibyo bari bafite byose bikabashyiraho kubera twe, ariko bakaba barakoze igikorwa cyiza tukaba tukiriho. Ndashimira rero uwa mbere witwaga Ndizana wankuye mu mirambo bwa mbere,
umugabo we aratambuka, hari impano namugeneye azajya yishimira, yibuke ko mu bukene mfite ariko namuzirikanye. Arabanza aze, iyo atajya kunkura muri iyo mirambo ntabwo byari bweme, nta n'ubwo mba narageze n'uwo mukozi. Mirambo anjyana kw'ako gasozi, yatambuka akaza nkamushimira, yabaye intwari. Warakoze, ndagushimiye muri make, umugore wawe wankuye mu mirambo. Ndashimira undi muntu wa kabiri, Mukadusabe, yankuye mu mukoki isazi zindumaho, nawe yahaguruka ahari agatambuka, yaravunitse anyikorera, nawe yatajya kungeza k'uwo musaza ntabwo byari bwemere. Nawe nakugeneye impano yo kugushimira. Ndashimira undi mukecuru wa gatatu, yitwa Mukandori. Ni umubyeyi nabaye mu nzu ye, atanga ibyo byose, angura amafaranga, nkura mu kibindi ngiye kwihisha. Nawe yahaguruka, yajya kuntanga cyangwa ntiyemere ko umusaza wanshyira mu nzu ye, mba narapfuye. Nawe namugeneye impano, natambuke nawe umushyikiriza. Ndasaba sosiyare w'umurenge nawe atambuke ashyikirize impano uyu mubyeyi yarakoze. Undi ndashimira ni umugabo witwa Manirareba, yarokoye mukuru wanjye, baramutemye, yaranutse, yarapfuye nabi, atanga ubutunzi bwe akamuteza inshinge, ariko nawe yararokotse, arubatse. Nawe yahaguruka akaza agatambuka, nimba ari hafi. Nshimiye ko abasirikare bitanze bakamfasha, aba nkiriho, baba baranjugunye ariko mwarakoze mu nzira ikabande. Ndakwinginze uzabanshimirire kandi uzanshimire leta y'ubumwe. Murakoze. Nshimiye abayobozi rero bemeye ko duhanga ubuhamya, kandi nshimiye n'abaturage muri rusange. Nshimiye uburyo mudufata mu mugongo, ndabashimiye. Muri make rero ubuhamya natangaga n'ubwo ubwakire kandi murakoze. Abantu bose nahaye impano mwamfasha, bino bintu ntabwo birangiriye aha. Murabona ko hari umusore imbere uri kubikora, baza bikazatambuka neza, mukazajya mubireba, kuko ubuhamya bwanjye ntabwo njya nkunda kubutanga buri munsi.
warakoze mubyeyi, rero umusaza ko ibyo yansandagiye nawe bitapfuye ubusa, ikigunda yirutse ashaka imiti z'imvune ndacyahumeka. uwo bita Gilbert nabaze hano ajya ntangaho umutungo mwinshi uri kwivuza kubera ingaruka za jenoside, ndarwara ntabwo mpfa gukira, ariko kubera Imana nkongera nkahumeka. mu busaza bwe agezemo rero kandi turi kumwe, natambuke nubwo arwaye ariko rero tuzajya dusangira aya mazi kandi nzi ko ariyo yaremye umuntu, nimba yaravuye mu kondo, nimba yarakijije impumyi, aya mazi tuzajya tuyasangira nta ribi. Mana yo mu ijuru uzadufashe ibyabaye mu Rwanda ntibizongere. Ni agahinda, ni agahomamunwa, ni ibyago, ntabwo nabona ukuntu nabivuga. Aho nicaye rero, aho nari nicaye hariya ntabwo naje nabiteguye, ariko numvisha ari ngombwa ubuhamya inka. Ntabwo ndi bumuhe mu izina ry'ubucuruzi, izina rya PSF hari uburyo tujya turemera inka abacitse ku icumu, icyo kizagira igihe cyacyo, ariko mu izina ryanjye bwite nka Ndamage muhaye inka. Atambuka akaza imbere n'umutware we, ubwo tubifashijwemo n'abayobozi uhagarariye umuyobozi w'umurenge, polisi na komanda, hanyuma bakazana imbere bakafasha muri iki gikorwa. Murakoze. Umuryango uhagaze ahangaha namwe abayobozi mugiye kumfasha muri iki gikorwa. Uyu mumama inka muhaye ni inka y'ibihumbi 500. Naje nari nyafite ahangaha, reka nyishyikirize ubuyobozi bw'umurenge, hanyuma bazagende uyigure, nibumara kuyibona bazaduhamagara, hanyuma tuyimushyikirize. Murakoze. Murakoze cyane. Nyuma y'akababaro u Rwanda rwanyuzemo, akaga ka jenoside yakorewe abatutsi, nk'uko insanganyamatsiko bivuga, turi kwibuka twiyubaka. Ubwo nk'uhagarariye umurenge ndagira ngo nshimire Ndamage aho akuye, Imana izamwongerere. Nongere nshimire kandi n'uyu mubyeyi washimiye abamurokoye. Imana rero ni igitangaza, buriya ibirebera hafi, aho yakuye koko niko bigenze. Na Ndamage yuko ndetse n'abaturage badufashije mu gikorwa cyatambutse cyo kuremera aba batishoboye bacitse ku icumu rya jenoside, nabo Imana ibongerere aho bakuye, ibakubire inshuro 7.